kabisa uri kumwe na MC akwire kukazoza kejo TV nkuko musanzwe mumenyereye tugenda tuganira ibintu byinshi kandi tukareba hejuru y'uburenganzira bw'abana na kindi kazoza kejo TV yaje kumara mu banyarwanda ndetse no mu bunyarwandakazi no kuvumbura impano z'abana no kuzikuza ndetse tukareba n'uburyo twagenda tumaking utuntu twiza cyane kugira ngo mwishime kandi nanjye nishime rero mwebwe mukurikiye kazoza kejo TV MC Akwi abategurira abantu beza ibintu byiza kandi bigiye bigezweho uyu munsi turi muri vacances ariko vacances nanone twaye twabaye muri vacances nkuko mubize twa turi ku kigo cy'urubyiruko hano igikondo habaye amashow menshi habaye ibintu byinshi cyane cyane ko hari abantu ba performance fashion dance hari n'abaririmbye kabisa ibikombe ndetse n'imidari bakabyegukana ubutana mu nzonye gukoresha televiziyo niba yaratsinda adafite umudari yes uyu munsi rwo turi muri vacances tuvuye mu bihe by'amashuri ariko abanyeshuri bakoze ayo mashow kandi bose baragiye babona imyanya babaga hari uwabaye wa nyuma nako hari uwambwiye ngo na wa nyuma bo hari uwabaye inyuma y'abandi kazana amanota y'abanyuma b'abandi ugasanga muri classe nyine afite akajinya babaza wabaye icyo atari show nakoze nyine mbona amanota adashimishije ariko hari n'abandi nyine bagiye baperforminga neza uri umunyeshuri uri umubyeyi ariko ntibisobanuye ko tutari muri vacances so hano nabazaniye Truman Truman is the best is the manager is the trainer mu magambo yacu yo mu cyongereza reka naye mwakire ko za Kejo TV hey bimeze bite bimeze neza nari uri kuganira n'abakunzi bakazuza Kejo TV ngiye kukwakira ariko ndabizi neza ko atari ubwa mbere tugiye kuganira ndabona warahindutse oya nabirenze uko biri kose uri umunyeshuri reka kukantu tukavuge kandi wigobamo iyo sura kabisa ni abantu bigobamo n'ubundi nigambamo nige interine nyine igihe doruka rero akayobe none ndabona na amazi yo kwishura amazi cyangwa mwabiretse wavuze ko ari mudo ahubwo yes nkuko natangiye mbibabwira rero turi kumwe na trainer ariko reka musabe yongere yibutse abakunzi bakazuza Kejo TV impamvu ibiganiro tubishyiraho ni ukugira ngo munongerwe na gahunda tuba twabashyiryeho niba rero udukunda ndakunze kugira ngo ukoreshe ni kuvuge na comment uyu mu trainer nagushimisha natwandikira ngo ati nshaka ka nimero ke nanjye azazana training cyangwa se training n'abana banjye ryo se ubikora se byose turabikora yes, no kuzamura imana muri make ngaho ibutsa abakunzi bakazuza Kejo TV amazina yawe aho ukorera yewe nibyo ukora suko nabyibagiwe ariko nshaka ko niba ari n'umuntu mushyashya ukurikiye iki kiganiro cyacu abyumva kandi akabimenya ya amazina yanjye nitwa Kwizera Boaze ndi umutrainer hano ku kigo cy'urubyiruko cya Gikondo mba muri fashion imena murakoze uri umu fashion ndi umu fashion have ko tica tahuye ngo ujya gusiba ikibaho ukagenda ugere ku modaringa nago bijya bibura n'ubundi umu fashion ni uri mu nzira ugenda ubikora yego numbwire kare ko akugera no gusibuka iyo nyine umodaringa akaririmbo kamwe ari indirimbo mu nyamwango ngo niba ari ayo monayi ngo do sleep wake up yaravuga ngo do sleep wake up yes Boazi nkuko natangiye mbivuga rero hari amashow ubu turi muri vacances ariko tumaze igihe kinini turimo turiga numva ari amezi abiri so kandi nyuma y'ayo mezi abiri hari ibikorwa byabiraga no kubagide byinshi mwarabyitabiriye ndabizi neza ko hari na show mwakoze y'aba fashion mwabaye abakanga kugira ngo batamenye ko ndi kubaranga twabaye aba mbere igikombe twarakeguka ubutaha muzaza mufite n'umudari baranawuduhaye ariko tuzawuzana nari yes ni Boaze ni umutrainer mumena fashion ha uri umufashion cyangwa se nanubwo ni umufashion uravana ubikunze kandi nunakenera nimero ze nzazitanga hari ikibazo nta kibazo kugira ngo tunabone nabo utraining so Boaze we nk'umufashion ni iki usubiye ku ishuri umunsi wa mbere ugeze muri class ni iki watekereje ikintu cya mbere natekereje ku bantu twakoranaga nkaba nyine nari mbasigiye practice nyine nahari ngo tubashe gukorana nyine n'aba managing ikindi nyine urabizi nko mu trainer nyine hari ubutekereza nyine ku bantu yobora nibo bantu natekerezagaho nyine nkatekereza n'ibindi bintu bishyashya nyine twatangira gukora mu rwego rwo kugira ngo ibikorwa byacu bizamuke kandi bitere imbere yes bishobora kugorana cyangwa se bikavunana ko umunyeshuri wiga muri interna akomeza gukora internoma cyangwa se n'ibindi bimufasha cyane no kuri umu trainer naga abantu training uza kubakangisha ngo nuko ari muri interna ugomba kubazanira utuntu dushya byakanga byakunda so wowe nk'umu trainer niki wakoraga mu gihe uri ku ishuri kugira ngo babane
abantu utraininga batazagutakariza icyizere ahubwo imbere yabo uzakomeza uri umutraini. Ikintu nakoraga ni ukubatekerezaho cyane kugira ngo nyine nshake n'ibindi bintu bishyashya dukora mu rwego rwo kugira tuzamuke nyine. Urabizi nyine haba hari n'andi majanse duhangana mu kiruhuko, ibyo byose bari ugushaka innovation washyiramo nyine kugira ngo uzagaruke nyine n'ubundi mora muri aba mbere nk'uko twahoze turi aba mbere. Hari akantu uvuze, niba kitiranwa n'imodoka niba bakarya ikintu bita nka ajanse. Ivuze ajanse ushatse gusobanura ajanse nyine. Ajanse ni nk'uko nyine turi fashion ako nyine agence bikubiyemo ibintu byinshi. Haba harimo fashion wenda mufitemo nka dance cyangwa abandi bantu runaka bakora ikindi gikorwa runaka gitandukanye na fashion. Ese urebye imena fashion uko uyu munsi amaboko wayasizemo imena fashion uburyo wayisizemo iri gukora nekereza ko mu bihe tumaze nubwo turi muri somage ariko muri gukora. So urebye ukuntu wabasize nuko basanze, ese hari icyo ubona basi bakubereye abanyeshuri beza batafashe ibyo waberetse nk'umutwe na mugihe wari wafite ngo wabiterereyo basubiye inyuma basubiye imbere biracyahari baracyakora nkuko bakora cyangwa hari n'icyahindutse? Ikintu cyahindutse nyine urabizi ntago turafunga cyane ko tuzafunga ejo ariko nyine ikintu cyahindutse ubwitabire yego ntago buraba bwinshi kubera ntago turafunga ariko nyine ikintu cyahindutse nuko nasanze bagikora nanjye biranungura nyine kuva ku rwego rumwe ujya ku rundi bigusaba kwitanga ndetse no gukora cyane. Iyo ikintu mbashimira nyine ntago nabo bajya bacika intege, nicyo nasanze cyarahindutse nkavuga uti cyakoze hahindutsemo ikintu cyiza. Okay, hano ku kigo cy'urubyiruko ku bagida bakunze kwita igikundo ni ahantu habereye ibirori byose yaba biri performingemo n'ibitari performingemo wagiye ubibonekamo. So niki kintu cyakugoye kugira ngo ufate mudu wakuye muri vacances n'amashuri yose yabereyemo ufate mudu n'untu yo kwiga kuburyo anekereza ko ndi muri superior uri munsi uri muri sexe kuburyo umwarimu aza akandika akantu ukavuga ati ahubwo ubu ngubu ari MC ugiye kuma umwanya ngo performing ni teacher sibyo. Niki kintu cyagufashije kugira ngo mudu ya vacances ivemo hanyuma winjire muri mudu yo kwishuri? Ubundi nyine ukuntu bigenda iyo uri umuntu nyine mukuru ubasha gupanga ibintu nyine buri kintu cyose kikagendana n'umwanya wacyo. Niba uvuze uti ndi ku ishuri nyine uri ku ishuri nyine ubwo hangana n'amasomo yawe cyane ko njye nyine ngomba kugira timetable y'umunsi utu no munsi ndakora iki uno munsi nyine ndakora iki niba ari ukwiga ewana ndiga pe ariko nanjye iyo nsohotse iyo mvuye muri klase ubwo nyine ni umwanya nyine wo kwitwara nk'umuntu utari mu ishuri nyine ni nka time nyine yo kuruhuka ububonye. Rero buri kintu cyose usaba kugikora mu gihe cyacyo niba ari ukwiga n'ukwiga niba ari after ya klase ubwo nyine ni hanze yayo. Ese ntabwo byigeze kuba byakugora mu gihe bibereye muri klase mu gihe uri kumwe n'uri gukora mu bindi bikorwa nyine ibyiza waboneye muri vacances bikakugaruka bikaba nk'imbogamizi? Ni zimwe mbogamizi waba warahuye nabyo mu gihe wari ufashe mudu ya vacances uyikuyemo ugiye muri mudu y'ishuri? Urabyumva nyine iyo uvuye muri vacances byanze bikunze na kuntu nyine ibura kukugaruka muri nko ku ishuri cyane ko nyine bikubaho nko mu cyumweru cya mbere ntabwo nyine uba wari wajya muri mode ya klase uba ugitekereza nyine ibintu byiza byo mu kiruhuko cyangwa ibibi wagiye ukigiriramo. Ntabwo nyine nyuma y'icyumweru cya mbere ubundi nibwo navuga ngo ubugarutse kwisanga mu ishusho ya klase nyine. Ya nk'umwaritiste cyangwa se nk'umufashoni nta gihe gito kimubaho. Iyo umuhaye umunsi umwe yawukoresha kandi akawukoresha neza, iminsi ibiri yayikoresha kandi akayikoresha neza. Ngamije iki? Ese ko dufite ibyumweru bibiri turi muri vakansi, uyu munsi nk'umutrayina imena fashoni ni uduki mudufitiye, ni akahe gashya muri kudutegurira muri iyi minsi? Nk'uko ubibona nyine buri munsi turakora kandi buri munsi dukora ikintu gishyashya, tuba duharanira nyine n'ubundi guhora nyine dukora ibintu byiza kandi binogeye abantu cyane ko abo bantu nyine badahari nyine tubyereka natwe nyine nta kintu cyaba kigize. Icyo dukora nyine ni ukwerekana imideli
nsaba nyine n'abadukurikiye bazane tubamamarize ndakeka ibintu byo gukora muri iki kiruhuko ni byinshi cyane ko nyine tuba tukijemo nyine ari tuzi ko ari ukuruhuka nyine hatarimo amasomo ubuteganya ibintu byinshi nyine byo kugikoramo kugira ngo n'ubundi uko musanzwe mumeze hagire impinduka mushyiramo kugira ngo ibintu byanyu bihore biri ari byiza nyine. Uyu wa kane ni uwa kane wa nyuma wa 2022 niga ngo nyine imibare ni uko nayikoze byabaye muri 2023. Ese Boazi urakomeza ubu umutrainer Boazi ura nyine 2023 nubwo tutarayinjiramo ariko uyu wa kane ntutambuka uvuge ngo wa kane ntuzongera kugaruka wa 2022 tuzongera kugaruka ewana twinjira mu ndi mwaka sibyo 2023 2023 rero uri kudutegura iki nk'umutrainer wa 2023. Ikintu nyine ndi gutegura urabizi muri 2022 twiteguye ibirori byinshi kandi birenze kimwe kandi namwe turabashimira ko mwadukurikiranye ahubwo namwe ndatekereza mwaragize ikintu mubona nk'uko nyine twahoze turi aba mbere mu mafashion ya hano muri agence z'igikondo niza mu Gatenga neza hehe hose n'ubundi turaharanira gora kutazateshuka nyine ku mwanya wa mbere kandi tugahora dukora ibintu byiza noneho tukashyiramo na innovation nyinshi noneho uno mwaka wa 2023 tugiye kwinjiramo ukatubera noneho urufunguzo rwo kuba twagera ahandi runaka bitewe na n'imbaraga dushyira mu bintu dukora. Ese iyo uri ku ishuri haba fashion uhita ubarizwamo cyangwa ubirekeranga iyo uri gukora? No ku ishuri irahari nyine mba ndimo niyo mpamvu ibintu byo gusubira inyuma nyine ntago bikunze kuba ahanini. Ntagahe gakurya ukakuba yo ku ishuri nawe ubwawe wareba ukavuga ati aka kantu kabisa ntago nakibagirwa nzakabwira bagenzi banjye tuba turi kumwe mu Mena Fashion mu gihe naje muri vakansi. Akantu kambayeho nyine iyo ndi ku ishuri nyine nkora ibintu bindi bitandukanye mba ndi umufashion rimwe na rimwe nkabyina ikindi kintu nkunze kwisangamo ni ukuririmba nyine. Uraririmba se? Utegereza ko abantu batunzwe no kuririmba wagifata nk'ibiro bingahe ku munsi? Niba ari ibiro 30 27 byibura havuyemo bya bindi byatakaye mu nzira abantu ibyo byavamo muri make abantu dutunzwe no kuririmba wowe wajya urya buri munsi njye ndiyaminiye yazi ko umutaha uzaza ukaduhaguriza yego wari ukiri kutubwira akantu kakubaye ubwo rero nyine ubwo nyine nari buririmbe nkunze gufata lyrics mu mutwe noneho ubundi nyine nkazirepeta nyine ariko nyine ibintu byo kwiyandikira nanjye ndabizi ariko nyine ikintu navuga cyambayeho mperutse nyine gupanga kuririmba indirimbo imwe ari kuri stage iyo ndirimbo dusanga nyine bayikoreye remix ubwo rero ngiye kuyiririmba bashyiramo remix yayo ubwo urumva nayo kurya iminwa muri stage bayigezeho ndavuga ati wafana muri kere guri bindi ubwo ngubwo nyine ikintu cyambayeho nazibagirwa nahise nshyira mikoro hasi ndibyinira mu rwego rwo kwica isoni nyine kugira batabona babone ko nari nabiteguye ugiye kuririmba uhita wibyinira ya ese Boazi inyuma y'ako kantu wasohotse wumvise iki byakwigishije iki nk'umuhanzi cyangwa se nk'umuntu ukora ibikorwa bye bya buri munsi kuko nubwo ari akantu gasekeje rwose ariko nta kintu kibo kitagira inyigisho byagusigiye ikiwe nk'umu artist muririmbyi ikintu byansigiye nyine ni ukuzajya ikintu cya mbere ubundi ni ugukurikirana ubundi indirimbo ndi bukoreshe irateguye se iki kintu ngiye gukora ubundi kirateguye mbere y'uko ngikora kubera ko hari igihe nyine usanga uvuga uti mfite stage runaka ibintu byose ugahita upanga ngo nditwara gutya cyangwa ndabitegura gutya ngeze stage ukabitegura nyine ugeze stage cya mbere banza utegure mbere yo gukora igikorwa runaka rero niryo somo ryansigiye ryo kubanza nyine nkareba ikintu ndi bukore cyangwa se indirimbo ndi bukore niba iteguye neza kubera n'ubundi wiyi gukinira abari DJ rero urabanza ukamubaza se ukajya nawe kuverifiye niba nyine iyo uri buririmbe niba ari iyo nyine
rero niryo somo byansigiye gutegura ikintu mbere yuko gikora nyine. Yes, tegura mbere nibwo ibikorwa bya bigenda neza. Yes, uyu munsi Bowazi ndifuza ko nuntu sasa twakurikirana ejo uburenganzira bw'abantu. So, uyu munsi kuba waravuye muri vacances ukajya ku ishuri, hari ibintu byinshi bigendanye n'uburenganzira bw'abana mu gihe umuntu aba ari ku ishuri. So, ubundi wowe uvuze uburenganzira bw'abana wumva iki? Cyangwa gukira umwana ntabwo gishaka kurenga ubwo burenganzira. Ntabwo nyine waba uri ikintu buvugaho cyane nyine ko ari bwo buturera mu bwana bwacu kugeza nyine dukuze. Ikintu navuga ku burenganzira bw'abana ni ikintu nyine umwana akora kimuhaye free kandi nyine gituma muri make nyine yishima nyine muri make.